Urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Yohana. Njyewe umukuru ndabandikiye, kuriya watoranijwe, wowe n'abana bawe, abo nkunda by'ukuri, nyamara si njye nyine ubakunda, ahubwo n'abazi ukuri bose barabakunda. Kubw'ukuri kuri muri twe kandi ukazaba muri twe iteka ryose. Ubuntu n'imbabazi n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no kuri Yesu Kristo umwana we, bibane namwe mu kuri no mu rukundo. Nishimiye cyane kuko nasanzwe bamwe mu bana bawe bagendera mu kuri nk'uko twategetswe na Data wa twese. Nuko rero ndakwinginga, mubyeyi, si uko nkwandikiye itegeko rishya, ahubwo n'iryo dusanganywe dufite uhereye mbere na mbere, kugira ngo dukundane. Uru ni rwo rukundo, nuko tugenda dukurikiza amategeko ye. Itegeko ry'Imana ngiri, nuko tugendera mu rukundo nk'uko mwigishijwe uhereye mbere na mbere. Kuko abayobya benshi badutse bakaza mu isi, batemera ko Yesu Kristo yaje afite umubiri. Uvuga atyo niwe uyobya kandi niwe Antikristo. Mwirinde mutabura iby'imirimo mwakoze, ahubwo ngo muzahabwe ingororano itagabanije. Umuntu wese urengaho ntagume mu byo Kristo yigishije ntafite Imana. Naho uguma mu byo yigishije niwe ufite Data wa twese n'umwana we. Nihagira uzi iwanyu atazanye iyo nyigisho, ntimuzamucumbikire kandi ntimuzamuramutse muti ni amahoro, kuko uzamuramutsa atyo azaba afatanyije nawe mu mirimo ye mibi. Nubwo mfite byinshi byo kubandikira, sinshaka kubyandikisha wino ku rupapuro, ahubwo niringiye kuzaza iwanyu ngo tuvugane duhanganye, umunezero wacu ube mwinshi. Abana b'intore mwene so baragutashya. Urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Yohana.